urukwavu inyana iriruka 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 iza gusanga urukwavu aho rwicaye ku mwobo rucuranga inanga yarwo uracuranga ruracuranga ruracuranga rugiye kubona rubona yanjyana iraje rute wanyana urajya inyana irahagarara Inara ishe mama nanje niti cyana cyayo none irihirangenda munyuma sinumva vuga cyane akanaga karavuga Inara ishe mama nanje niti cyana cyayo none irihirangenda munyuma urukwavu ruricurangira ntirubyita Intare nayo ahigeze batinyanira he batiri imbere Inara ishe mama nanje niti cyana cyayo none irihirangenda munyuma ubwo urukwavu rukebutse rubona intare yaje reba inyana neza Inara ishe mama nanje niti cyana cyayo none irihirangenda munyuma intare igiye gufata urukwavu rubaha ya nyana Ubuzima bushingiye ku muco. Ubuzima bushingiye ku muco ni ishuri ridusogongeza ku muco w'abaduciriye inzira kugira ngo tugaruke ku isoko hamwe dushinze imizi y'imibereho yacu. Nta ushidikanya ko umuco wacu ari igicumbi cy'ubukungu tuvomamo ibisubizo ku buzima bwacu bwa buri munsi. Ahari uzumva ubutumwa butandukanye n'ubundi. Uzumva umwuka w'ubuntu wongeye kugaruka muri wowe. Uzongera kumva icyo kuba umuntu w'i Rwanda aricyo. Uzongera kumva iki kintu cy'i Rwanda aricyo. Iby'imbuto nkuru z'u Rwanda abantu barinda ubuzima bwabo. Uburo, amasaka, isogi n'inzuzi. Kurikira ibyigisho maze ukiranuke n'ibikubuza amahwemo. Nta muntu uratugana avuga ngo yagize ikibazo cy'amaruzi uko yabameze kose. Bibi biryano, bibi bitegano, bibi bitongerano, bibi bihuherano ngo maze ntitumenye uko tumugenza. Oya ni ukuri namaze imyaka ibiri mva mfite n'ikibazo cy'umutwe ukomeye n'umugongo ariko ubundi muzima rwose. Amavuriro yose narayirukanse ngarutse mu by'iwacu nisanga nkize icyago nari. Nibaza rero ko urugendo rutanga rw'amaboko yakoze ari ukubanza kumenya ikibimutera. Ubuvuzi twatangije ni ubuvuzi buvura umuntu uko yakabaye wese. Nyuma y'igisobanuro gishya cy'umuntu. Kuko nasanze abakurambere bacu bari bazi umuntu no kurusha twebwe tuvuga ngo twaramwize. Bakamenya imigenzo bari bukore kugira ngo babe bamuremye mu ntekerezo, mu mwuka we, mu mubiri we abameze neza. Ndavuga ngo umuntu ninde atandukanye ubugira kabiri bwa mbere nawe ubwe kuko ni nyabutatu agizwe n'umwuka, intekerezo n'umubiri. Iyo umugabane umwe wakozweho umuntu uko yakabaye wese aba yakozweho. Bwa kabiri umuntu ninde atandukanywa n'umuco. Muzumva ko mu buzima burya nta kibazo kitagira igisubizo. Bagaragaje ko nta buganga butagira ubuganga huzi, nta bisare bitagira amasubyo, nta joro ridacya, nta maroza atagira ikirogora, nta kuzinga kutagira kuzingura, nta kibazo na kimwe kitagira igisubizo. Nabigaragaje mu mabara makuru y'u Rwanda, umweru n'umukara. Ibyigisho by'ubuzima bushingiye ku muco mubigezweho n'ikigo nyarwanda cy'ubuzima bushingiye ku muco, aho muba muri kumwe n'umwigisha w'ubuzima bushingiye ku muco muganga rutanga rw'amaboko. Uyu akaba ari inzobere mu muco, amateka, imboneza bitekerezo, ariyo filozofia n'ubuzima bwa muntu bushingiye ku myizerere, imyumvire, imitekerereze, imyitwarire ndetse n'imigirire. Yabona ni mutoza abana bacu ubuzima bushingiye ku muco. Abantu nibongere bagaruke baba abantu b'i Rwanda, bagarure ubuntu muri bo. Bakunzi ba muganga rutanga rw'amaboko, turabasuhuje cyane. Imana y'i Rwanda ihorana namwe. Turi kuri televiziyo yacu kandi yanyu, muganga rutanga rw'amaboko. Iyandikishe, kora kuri subscribe, kora kuri kakazogera kugira ngo uzajye ubasha kubona ibyigisho byacu. Turababona ko benshi mu bikunda mwarimu binyotewe, badukurikiye kuva kera. Mwibazaga muti ibyigisho bizongera kuboneka ryari kuri televiziyo yacu muganga rutanga rw'amaboko, ubu birahari ijana ku ijana. Badukurikiye uyu munsi bavugaga bati se bizongera ni ikimenyetso, kuba twongera tugenda twongera tukagaruka ni ikimenyetso cy'uko ibyigisho biracyahari. Ndi kumwe rero nanone umusaza muhanga wabaye ibintu byinshi bitandukanye by'umuco, turi kumwe hano, yitwa Rusatsi. Rusa na mahoro. Na mahoro. Imana y'i Rwanda ihorana namwe. Nuko rwose tubeho ubuzima bushingiye ku muco. Ati kuko umuco ariwo shingiro. Rusatsi, mu byarangaga umuco harimo uburyo ababyeyi bataramanaga
n'abana bibutsa abana babo uko Imana yajyaga isura ingo zirimo abana ikabataramira ikabakirigita ikabacira imigani ikabasakuza yamara kubasakuza noneho bagasinzira ikabona ikagiwayo ikintu cyo guca imigani urakibuka ubu waducira umugani nawacira umugani umugani wabagumaze iki umugani wabaga ari mwiza kuko wagendaga wibutsa abana bavutse nyuma bakabyiruka bazi cyabaga gikorwa mbere bataravuka ubundi rero kera mu Rwanda ndi umusaza mfite imyaka 76 urumva ko mbizi bya kera kera ubworozi bw'inka inyambo iki cyose rwakomotse ahitwa mu mutara w'indorwa mu mutara w'indorwa hari inka ariho ziba zirisha zirangije amapfa za gutera ateye inka zirasonza ubutangiye kuducira umugani rero ugiye kutubwira inkomoko y'inka mu Rwanda inka mu Rwanda zizi munduka ndagira ngo mukurikire umugani ugana kariho mwumve iki umugani rusatsi agiye kuducira uvuga uti rero kera u Rwanda rwari rudafite inka inka zari mu mutara hari mu Rwanda ariko zi amajyepfo mu mutara w'indorwa ino mu majyaru iwacu mu Rukari na za iwacu Inyanza mu mayaga zidahari inka zahaba inka zabaga mu mutara w'indorwa kandi umutara w'indorwa ni u Rwanda uko niko uwo mugani ubivuga yego birangije amafara atera mu mutara byatsi biruma inka zirasonza havamwe inka y'inyana y'ishashi iza kumena ijya gushakisha aho ubwatsi kugira ngo byorohere n'uzadukurikira uyu mugani n'umwana uzawumva awufate neza tangira kera inka ntabwo zabaga ino munduka inka zabyirutse ziba mu mutara w'indorwa zirangije haza kuba amapfa amapfa n'izuba inka zirasonza zibura icyo zirya zimwe zirapfa havamo inyana imwe ariko yari nkuru kuko yari ifite nk'ukwezi kumwe cyangwa abiri nibwo ifashe inzira izivamo ifata inzira izamuka n'induga iraza igeze induga ino nanone induga ivuye mu mutara w'indorwa induga hakaba icyanya cy'intare intare yarakomye ubwatsi bwayo yarakomye amazi yayo yarashyizeho inyoni bita inyombya kizandira ubwatsi uzampamagara ujye uhantu ncungira kizanywera amazi uzampamagara yanyana iraza igeze mu bwatsi irishima ica bugufi irarisha yanyombya iratangira iti ubwo bwatsi bw'intare ubwo bwatsi bw'intare ubwo bwatsi bw'intare intare hamanukayo kinide wakumpereye ubwatsi wa cyana cy'inkaho indi tumba nashonje mbonye shonje njya kuri ubu bwatsi none mbabarira mbabarira ita ari ubwatsi ari n'amazi uhise mwica kubera ko yari yarishije iti ndashaka amazi intare iti nywa aya mazi ntuzankorere ku bwatsi nubukoraho nzakuvunira umuheto tuzabonana intare irataha inyana isigara inywa amazi amazi ayirembeza ikora ku bwatsi nyombye iti ubwo bwatsi bw'intare ubwo bwatsi bw'intare biba gutyo bisigana intare yireka intare yireka intare yireka haza kugeza igihe ya nyana ibyara ibyarira mu gihuru intare nayo ibyarira mu gihuru kwacyo yego inka ikajya ijyana akanyana kakwereka iti do uyu ni umwana w'intare dore iki ni icyana cy'intare ambwira ko ujye ukimenya mbwira ko izanyica ariko umwana wanjye niramuka imwishe uzamporere intare iramukinyisha namwe nawe uzica iki cyana kandi dore inzira izakujyana uzafata iki kirere aho buzira ugeze uzageraho ubwo yanyana irishije ubwatsi intare hazayo twasezeranye ngo iki naho yanka yabyiye yanyana iti niwumva nabi inshuro eshatu ku nshuro ya kane umenye ko napfuye wiruka ukiri batigututa yego intare iraza iti ntitwasezeranye yuko imanukana amashoka imanukana umuhoro itama byarangiye inka itumva rero wa ntare we sinkurusha intege
tunaza kunyica reka mbanze nabi n'ishure nye nawe wivuga ishure nye ahasiga ukoresha ikishaka abagabo barwana bativuze intari ti ngaho bazi inkete mbo bo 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 inyani birabyumva ya birakane inyani birabyumva intari bikurikiyeho intari birirutse iribate cyacyana muri cyagihuru uyifata inzira ya nyana irirukanka iribate cyacyana ihita ifata inzira ijya hanze cy'intare mu gihuru iracyica iracyica ihita ifata ya nzira nyina yayeretse tuzakomeze gutya irirukanka irahunga ariko ubwo nyina yapfuye yishwe n'intare ubwo irirukanse iragiye ibihuye n'umugabo urirukanwa n'iki wa cyana cy'inka itinarayije mama nanjye nitse icyana cyayo none irihirangenda mu nyuma batikomeza intare nta wayikira kongera ikiruka ikagera ahandi batibite uko biruka wa nkabo intarayije mama nanjye nitse icyana cyayo none irihirangenda mu nyuma komeza nta wakira intare intare nayo igeze imuhira ijyanye ibyihe icyana cyayisanga cyapfuye ni inyana inyitiye umwana bifata inzira aho ya nyana yanyuze yahura n'umuntu nta cyana cy'inka kinyuza batiri imbere irirutse biriruka inyana yagira ku wundi ati ko wiruka cyane bite wankaba intarayise mama nanjye nitse icyana cyayo none irihirangenda mu nyuma batikomeza inyana iriruka iza gusanga urukwavu aho rwicaye ku mwobo rucuranga inanga yarwo ruracuranga rugiye kubona rubona ya nyana iraza wa nyana urajya inyana irahagarara intarayise mama nanjye nitse icyana cyayo none irihirangenda mu nyuma sinumva vuga cyane akananga karavuga intarayise mama nanjye nitse icyana cyayo none irihirangenda mu nyuma urukwavu ruricurangira ntirubyitare intare nayo aho igeze batinyana irihe batiri imbere intarayise mama nanjye nitse icyana cyayo none irihirangenda mu nyuma ubwo urukwavu rukebutse rubona intare yaje reba inyana neza intarayise mama nanjye nitse icyana cyayo none irihirangenda mu nyuma intare igiye gufata urukwavu rubaha ya nyana ruyinjirane mu mwobo intare irarwana ngo yinjiremo birayinanira intare noneho yiga kujya mu giturage ngo gutira isuku yo gucukura igiye urukwavu ruvamo rufata ya nyana rukugenda rurayicikana biragenda sinzi aho byageze bisanga inka inka ruzijyamo aho byavuye ruzijyamo ruzigiyemo rujya mu gihuru inyana nayo ijya mu nka umushumba azibonye ati nitoreye inka inka arayireka arayiragiye arayicyuye bwije ejo arayiragiye arayicyuye urukwavu rwibereye aho mu gihuru aho baragira kugeza igihe ya nyana yaje kubangurirwa irima igiye kubyara umunsi iri bubyare ibise byayikubise nibwo igiye kugisaba hirya baturuka hirya iri bahiga bati ubangura cumu rwa gacinya bitihenze mu burwa nyapa rororororo kasinga buhembe kasukuza umwana mu ijugujugu rya mpanga ngorwo ngahaha urukwavu ruba rwihumye mu mwobo imbwa zije ziruka kugira ngo zisange wa mwobo yaziwuryama hejuru n'inkoni zigaragara abahigi barahaguruka bakubita za mbwa bakubita na bya bihigi abashumba bakubita za mbwa bakubita na bya bihigi biragenda inka iraharyama irahabyarira irangije baterura iyayo bayijyana imuhira niyo mpamvu bakubwira ko urukwavu ngo aho zabaga zagobaga inka ubu inka rero ni ukuzonga sibyo wahera intare ntahera intare urakoze cyane soma rwose somaho shuti mudukurikiye mwumvisemo ikintu gikomeye ahari muraza kujya ahatangirwa ibitekerezo muvuge namwe icyo mukuyemo ariko njyewe hari icyo nkuyemo urumva gira so yiturwa indi
urukwavu rwakijije inka ya nyana ya nka yari yapfuye hanyuma nayo gukwitura rwa rukwavu irarukiza rukingira abahigi kuko yiryamiye hejuru y'umwobo urukwavu rwari rwagiyemo abahigi basho bararubura rukira rutyo ari nayo mpamvu wumva ko dushobora kubana n'inka neza aho zirisha aho zigira gute narwo rukaba rurahari ese wowe udukurikiye ni bangahe bakugiriye neza wituye neza se n'abantu bangahe muri iki gihe bakigirirwa neza bakayitura bakazayitura wayimugira abandi baravuga ngo agasozi kamanutse inka kazamuka abageni iyo miryango ikabihanye gihango cyuko itazahemukirana kuguhaye inka baguhaye ubuzima nawe ukamuha ubundi ngo kumuha umugeni ndetse yanka guhaye ikazavuka hindi ukarongoranya ngo bana mukomeze murongorane mwubake muremye twarabishimye turabashyigikiye bigatuma n'ingo zikomera umunsi wa none rusatsi hadutse ikintu cyo gukwa amafaranga cyo urakivugaho iki ese abakoye amafaranga barongoranywa iki yakuye nk'ibihumbi 200 ahita kuramo ijana kari bitirindi ijana kari ha akari huwari uyamuhaye nanone ubwo sibyo ubibaye ndongoranye none subwo niyo koko nta matanwe ngo ni ibyara zabone gutanga iyayo gahise yacamo kabiri kandi se w'umukobwa yatanze inkebyiri kuko ushingije ni uvune se w'umukobwa yatanze inkebyiri eshatu kugira ngo abone ibirongoranwa ategura ubwo nezeze umukobwa we warangiza waye mukwa rero ati ngabanye mu kabiri ryawe ahubwo si ubwo bukwe iryo shingiranwa hari ikimenyetso riba rifite oya ariko inka wakomeza guyireba wajya no kuyigurisha umugore ati reka reka ngurisha nta buryo inkwano bivuze ko ababyeyi batazaryo urugo rw'abana niyo rugususurukije ngo urugo rw'abana rugususurutse ariko utarurayemo ndanise iki kintu cyo gukwa amafaranga urakivuga iki nk'umusaza ntabwo ari byiza ahubwo ibyo shima niba aho gukwa amafaranga ahubwo nakwa inka ebyiri harimo bakwa ebyiri ufite uko yimeza ku nka ebyiri hari abakubwira bati rero ibyo gukwa inka nta babivamo abantu ntibakigira inzuri abantu basigaye batuye mu mijyi abantu bagize bate icyo cyo wakivugaho iki hari umugabo iwacu bamukwereye inka ebyiri bamukwa ibihumbi 400 nibwo urumva ko ari inka ebyiri yabishatsemo ibirongoranwa by'umukobwa ahita baje gutwikurura bereka muzi nta kibazo kuko yari afite ingurane azerekana ariko iyo ari ntazi ufite uragenda ukaguramo inka ukayiteganya ukayishyiraho muri ayo bagukwe mbese hakaba ikimenyetso cyo kwerekana hari n'ikindi wenda twareba saho wenda abo bavuga ngo bari mu mijyi ntibagira iyo bavuka ngo abafite umukecuru ari nyina ari nyirakuru ari nyina wabo ari nyirasenge ari se wabo arinde ngo ayihajyane noneho izaba ikimenyetso cy'umuryango itanga iyo fumbire hagire n'ikivuyeho ese n'ufite ayo mafaranga ni akazi ke nayatange mu buryo bwe ariko twe kubimenya cya kimenyetso cy'umuco kigumeho bigaragare ko natanze inka mbese ubwo nayibukurije kuri icyo kintu kuba abantu batakita ko bati yaguhaye icyo kiriya singiriya singiriya musengo singiriya bugondo singiriya kibamba data yirahiraga ngo rwirungu rwase bakite nanjye data rwendanye yamuhaye inka yitwa rwirungu nanjye yarayimpaye rwendanye n'ubunda mwirahiriye urumva rero nanjye nk'uko nirahira nti ni mu ruhango mpakura rwirungu
Niwumva ninde wayiguhaye mu ruhango faranga nige wari wayiguri nagurishije akarima njya mu ruhango ndayigura niyo nirahira nti mu ruhango mpakuro rwirunze niwumva ni ukuvuga ko umunyarwanda atapfaga kwirahira mu kinyoma oya ni ibintu byabaga byabaye niba agize ibyo yivuga nuko byabaye umugani rero ngugana kariho ubwo namwe muze kutubwira icyo mwigiye muri uyu mugani Reka dushimire cyane umusaza rusatsi wahari ya kumukingo ukingira inka izuba kugasoro na mutende ngo gira wuhinda inyambo yewe nyamba hano harateguye neza kinyarwanda ubu turi mu nzu ya kinyarwanda y'ibwami wayibonye rusa ubwo rero ubwira abantu rwose ukuzi mu rukari hameze ariko yifite umwe hari hano hari umwe hari kandi inzu y'inyarwanda iba hejuru y'itaje nageze ngo ntabwo wabibonye hejuru y'itaje nuko ni ukuvuga ngo kinyarwanda yererezwe yererezwe hejuru rwose ibyacu abantu bonke kongera kubifata uko biboneye niba abone umusaza nkabe bamwubaye be kubona ari umuntu uhirima utagire epfo na ruguru kuko muri inzu z'ibitabo ibi bintu byacu by'umurage ni ibintu bikomeye cyane udakomeye ku murage nyine se umurage umura wowe aho ukomoka umwihariko wawe utaburi hose urumva waba ufite iki mureke rero tubeho ubuzima bushingiye ku muco kuko umuco ari wo shingiro Imana y'i Rwanda ihorana namwe Ubuzima bushingiye ku muco ni ishuri ridusogongeza ku muco w'abaduciriye inzira kugira ngo tugaruke ku isoko hamwe dushinze imizi y'imibereho yacu. Nta ushidikanya ko umuco wacu ari igicumbi cy'ubukungu tuvomamo ibisubizo ku buzima bwacu bwa buri munsi. Ahari uzumva ubutumwa butandukanye n'ubundi. Uzumva umwuka w'ubuntu wongeye kugaruka muri wowe. Uzongera kumva icyo kuba umuntu w'i Rwanda aricyo. Uzongera kumva iki kintu cy'i Rwanda aricyo. Iby'imbuto nkuru z'u Rwanda abantu barinda ubuzima bwabo. Uburo, amasaka, isogi n'inzuzi. Kurikira ibyigisho maze ukiranuke n'ibikubuza amahwemo. Nta muntu uratugana avuga ngo yagize ikibazo cy'amaruzi uko yaba ameze kose. Bibi biryano, bibi bitegano, bibi bitongerano, bibi bihuherano ngo maze ntitumenye uko tumugenza. Oya ni ukuri namaze imyaka ibiri mva mfite n'ikibazo cy'umutwe ukomeye n'umugongo ariko ubundi muzima rwose. Amavuriro yose narayirukanse ngarutse mu by'iwacu nisanga nkizi cyago nari. Nibaza rero ko urugendo rutanga rw'amaboko yakoze ari ukubanza kumenya ikibi mutera. Ubuvuzi twatangije ni ubuvuzi buvura umuntu uko yakabaye wese. Nyuma y'igisobanuro gishya cy'umuntu. Kuko nasanze abakurambere bacu bari bazi umuntu no kurusha twebwe tuvuga ngo twaramwize. Bakamenya imigenzo bari bukore kugira ngo babe bamuremye mu ntekerezo, mu mwuka we, mu mubiri we abameze neza. Ndavuga ngo umuntu ninde atandukanye ubugira kabiri bwa mbere na ubwe. Kuko ni nyabutatu agizwe n'umwuka, intekerezo n'umubiri. Iyo umugabane umwe wakozweho, umuntu uko yakabaye wese aba yakozweho. Bwa kabiri umuntu ninde atandukanywa n'umuco. Muzumva ko mu buzima burya nta kibazo kitagira igisubizo. Bagaragaje ko nta buganga butagira ubuganga huzi, nta bisare bitagira amasubyo, nta joro ridacya, nta maroza atagira ikirogora, nta kuzinga kutagira kuzingura, nta kibazo na kimwe kitagira igisubizo. Nabigaragaje mu mabara makuru y'u Rwanda, umweru n'umukara. Ibyigisho by'ubuzima bushingiye ku muco mubigezweho n'ikigo nyarwanda cy'ubuzima bushingiye ku muco, aho muba muri kumwe n'umwigisha w'ubuzima bushingiye ku muco muganga rutanga rw'amaboko uyu akaba ari inzobere mu muco amateka imboneza bitekerezo hariyo filozofia n'ubuzima bwa muntu bushingiye ku myizerere imyumvire imitekerereze imyitwarire ndetse n'imigirire yabona ni mutoza abana bacu ubuzima bushingiye ku muco abantu nibongere bagaruke baba abantu b'i Rwanda bagarure ubuntu muri bo umwanzuro umucyarumurage twazigiwe n'abakuru